Ni Mukankusi Josephine utuye mu murenge wa Ganga mu kagari ka Gahanga mu mudugudu wa Rinini uvuga ko yaje gutungurwa no ku rwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rwaje kumubikira yuko uwari umugabo we umurambo we wasanzwe mu gishanga cya Rubirizi nk'uko asobanura uko byagenze kugeraga uru rwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rushobora kuba rwamutangariza iby'aya makuru mu gihe nawe yari akiri kumushaka. Umugabo wanjye yagiye mu kazi kwa kabiri nimugoroba nk'uko bisanzwe yakoraga taxi voiture Kicukiro hanyuma agakora ninjoro agataha mu gitondo hanyuma imodoka undi akayifata akayikoresha ku manywa. Kwa kabiri rero yarakoze, kwa gatatu mu gitondo ndamutegereza ntiyaza, mpamagaye telefone ye barayikupa mu gitondo saa tatu, kugeza ubwo bibaye nka saa yine telefone ye ihita ivaho. Hanyuma bigeze nka saa yine n'igice numva yavuyeho burundu ndategereza, ariko ndavuga ntubwo yenda ntiyabuze ibibazo yahuye nabyo cyangwa yagiye nko mu kazi kandi kamanywa, kuko nabyo byajyaga bibaho. Nka nyir'imodoka nk'uwo basangiye akazi akamubwira ati no ku manywa ukore, kuko imodoka ntiyari iyacu. Hanyuma kwa gatatu umunsi wose ndamubura, bigeze nimugoroba ntangira guhamagara abashoferi bakorana ndababaza, bambwira ko nabo bamubuze. Banambwira ati ariko niburinda bucya tutamubonye ejo tuzatangira kumushakisha. Bigeze kwa kane mu gitondo jye n'umushoferi basimburanaga tujya kuri polisi ya Kicukiro tumushakisha mu bafunze, ntitwamubonamo. Batubwira ko nta n'ufunze, bareba muri sisiteme. Hanyuma dushakisha imodoka nayo batubwira ko nta hantu babona yaba iri mu modoka zafashwe nk'ibizibiti. Hanyuma uwo munsi kwa kane nahise njya kuri RIB urwego rwa Kimihurura ntanga ikirego cyo gushakisha umuntu nabuze. Ako kanya RIB yahise inyakira iranambaza inkoresha statement ihita itangira gushakisha uwo muntu. Bigeze kwa cyumweru barampamagara batangira kumpa amakuru make make. Ku cyumweru ni mu masaa saba baza hano RIB inyisangira hano mu rugo, bambwira ko mbere y'umunsi natanzeho ikirego gishakisha umuntu hari umurambo wari watoraguwe Kabeza mu Rubirizi, ariko utoragurwa utagira ibyangombwa na bike ujyanwa muri morgue Kacyiru, nabo barimo bashakisha nyiri uwo murambo. Hanyuma aho ntangiye ikirego batangira guhuza amakuru nabahaye n'uwo murambo udafite nyirawo. Hanyuma bansobanurira oya dadi yapfuye nta handi azongera kujya. Hanyuma bansobanurira yuko umugabo wanjye yahuye n'abagizi ba nabi bagamije ngo kwiba imodoka, basanzwe biba amamodoka, bamutega nk'abagenzi bateze taxi voiture, bamubwira ko abajyana Kimironko aho bita mu izindiro, abagejejeyo baramuniga. Hanyuma imodoka bayitaho batwara umurambo bawugarura i Kanombe aho ngaho Kabeza bawujugunya mu bihuru. Yego, mu bari batatu. Akomeza asaba ko bagize uruhare mu guhitana uyu mugabo we, kuko niba bahari bakagombye gushyikirizwa ubutabera. Ikintu cya mbere nsaba ni ubutabera. Hagira ikintu gikorwa na minisiteri zose z'umutekano kugira ngo abantu be gukomeza gupfa gutyo. Hagira ikintu gikorwa kugira ngo umuntu apfakane afite imyaka 40, umugabo asigane abana bato gutya. Urareba ukuntu barimo bambwira bati kuramo dadi, bari kumuhamagara bati dadi byuka, ni bato, umwana umwe afite imyaka 5, undi afite amezi 19. Urumva ni bato. Ubutabera babuduhe, aba bantu babazane bajye kuburanira ku karubanda ku mugaragaro imbere y'abantu bose, kuko biba byateye konfiziyo imiryango yose. Baduhe ubutabera kandi cyane kandi byihuse nimba bishoboka, aba bantu bamenyekane. Niba hari ikindi kibyishe inyuma, niba hari uwabatumye, niba ibyo bipango babageramo izo modoka bimenyekane, babitangarize rubanda kugira ngo n'undi mushoferi wese agire uko yirinda.
naho nibakomeza kujya badashyira ku karubanda ibintu nk'ibi ngibi abantu barakomeza bajye bapfa cyane cyane kumva ko ayo mabandi yiyemereye ko uyu muramo wari uwa gatatu bishe hari n'abandi bagiye batwara amamodoka bakabica gutyo bakayabaga babereka itangazamakuru bashyire ku karubanda ibikorwa by'umwijima nk'ibi ngibi kugira ngo baba bagize ibyago nk'uko barenganurwe yitwaga Neza yaremye Teofili bakundaga kumwita Badege aho yakoreraga iby'uko ayo mabandi n'ubundi yarasanzwe yica abantu iby'uko yarasanzwe yiba amamodoka n'iribu yabikubwiye yego n'iribu yabimbwiye urwego rw'akarere ka Kicukiro yego ngo barabibemereye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda Dr. Murangira Thierry inshuro zose twamuhamagaye akaba atigeze atwitaba gusa yaza kutwitaba twari kumubaza iperereza rigeze kugera ga mukankuza ashobore kuba yahabwa ubutabera maze abagize uruhare mu guhitana umugabo we bashobore kuba bamenyekana Remi Ngabonziza BTN TV mu murenge wa Gahanga ubwo yakubitwaga akagirwa intere akajyanwa kwa muganga ngo bagasanga yaturitse uruti rw'umugongo ndetse bikaza kumuviramo n'ubumuga yaje kwegera ubutabera abamukubise bakatirwa igihano cy'imyaka itatu isubitse ndetse n'ihazabu ihwanye n'amafaranga 500,000 uyu muturage utuye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka akagari ka Ngiryi mu mudugudu wa Kibanda avuga ko aba bamukubise bakomeje kugenda bamutoteza ndetse bakanamutega mu masaha y'ijoro ibi ngibi bigaba bikomeje kugenda bimutera impungenge ikibazo ufite nuko nahohotewe narakubiswe maze gukubitwa bambirasi banjyana Nyamagabe banjyana ku Kigeme baramvura amaze kumvura nashye njya kurega njya kuri RIB ikibazo cyanjye kuri RIB kirahari njya banyohereza mu rukiko na nubu nakubise muri 2020 na nubu ikibazo cyanjye ntabwo kirakemuka akomeza avuga ko ikibazo cye yaragiye kukigeza ku mukuru w'igihugu ubwo yazaga kuri sitade ya Nyagisenyi hano mu karere ka Nyamagabe gusanga agahita afatwa agafungwa ikibazo cye n'igitambuke naje nagiye nari ngiye kujya Nyagisenyi kubyire ikibazo nyakubahwa perezida wa Repubulika ikibazo cyanjye barafata barafunga sinabasha kumugeraho yari kuza kuwa gatanu banjyana kuwa kabiri uyu muturage akomeza avuga ko izi nkoni yaje guhondagurwa ngo zaje kumuvira mu bumuga bugiye butandukanye ku buryo ubu ngubu ngo nta kintu na kimwe abasha kwikorera aruka bangize ikimuga n'ubu mu mugongo njya gufata imiti kwa muganga ku Kigeme y'imvune ntabwo njya mba iyo ndi guhinga cyane cyangwa ndi gukora imirimo y'imvune umugongo uhita uvunika kuko no muri kiko hano mfite ibipapuro byanditseho abareze turaburana naribiza mu kibaniza gukora nkete isanga naratsinze ariko ntabwo bigize nta kintu bigize bakuraho kabisa akomeza yifuza ko yaringanurwa ngo kuko ibinge bikomeje kugenda bimurambira ngo dore ko ku isaha y'isaha kumi z'umugoroba ngo aba yamaze gutaha kare kubera gutinya ko yakongera akagirirwa nabi uko rero mwankore ubuvugizi noneho mukankorera ubuvugizi noneho ikibazo cyanjye kigakemuka cyangwa indi kiza kababaro bakazima abo mu muryango we nabo bavuga ko ngo byaje kumuviramo ibibazo byo mu mutwe ikindi nabo ngo kumutunga ari umusore nabo bikomeje kubagora ngo bityo bakwiriye indi kiza kababaro yagenze nyine twaramujyanye ku Kigeme bamukira nyine hariya mu bitaro bya Kigeme abantu bamukubise baracyahari ntabwo babafunze turifuza yuko mwamuhindishi akababara ye numvise ko bamukubise ngo akagwa muri koma bakamujyana ku Kigeme kwa muganga ari byo amafoto ajya abereka ku murongo wa telefone Habimana Tadi umuyobozi wungirije mu karere ka Nyamagabe yadutangarije ko iki kibazo bagiye kugikurikirana nyamara uyu muturage avuga ko nta rwego na rumwe rw'akarere rutazi ibyo kibazo cye ariho ahera asaba inzego zisumbuye bazamufasha bakaba bakemura ikibazo afite Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe ho mu majyepfo y'u Rwanda urura nabwo ni buterwa n'inzara n'inzara kuko inzara irahari pe batuye mu kagari ka Gahima umurenge wa Kibungo ho mu karere ka Ngoma bakomeje kugaragaza ko abangamiwe n'ikibazo cy'ubujura bw'amatungo n'imyaka gikomeje kugaragara muri aka kagari ikibateye impungenge ngo ni uko nta urazi itungo mu kiraro kabiri ritaribwa aho bahera basaba ubuyobozi ko bwafasha kongera umutekano muri aka kagari
bakuka kenshi bikorwa mu ijoro bakizanye abunzenzererezi zinyereza mu magozi kira matungo tukamena ne imazu katwara ibishyimbo bitwatwara imyaka mbese umuntu yagize gasanga ni kibazo bere turasaba ko leta nayo yashyiramo ingufu kuri icyo kibazo kizunzererezi cyane cyane ko giterwa n'abana bavuye mu mashuri cyane ntabwo bikorwa n'abantu bakuru n'abana bavuye mu mashuri ikintu gituma abantu barimo kwiba cyane n'izo hene n'izo matungo magufinya urugero nanjye hano hepfo baramenye baramenye ariko ntacyo batwaye muri ko baramenye n'abafashe barirukanka ngo rero bigaragara ni abana bato ntabwo ari abantu bakuru rero bagerageze leta nayo igihe tugerageze rero kujya gushyiramo ingufu urura nabwo buterwa n'inzara inzara kuko inzara irahari pe ibiri ngeso barahari ariko ubwo babaye benshi ntabwo bukibara bari cyuriye rwose ubu ngubu bimeze nabi ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibungo umurerwa Donati yatangarije BTN TV ko iki kibazo atarakizi ngo gusa bagiye gufatanya n'inzego z'umutekano barebe ababa bihishe inyuma y'ubu buryo bitegeranye ubu se nahera he nahera ku rugabano rwa mbere nzenguruka nje kubaririza ngo ni bo bagize ikibazo cyangwa se pasi nkamenya n'izo ngo kuko natwe turahagira tugendura amarondo hariya ku muhanda karusanyeza n'aho twibanda cyane Usibye iki kibazo cy'ubujura bw'amatungo gikomeje kwibasira abaturage muri aka kagari ka Gahima hakaba hari n'ikibazo cy'urubyiruko ruta ishuri rugatangira ibikorwa nk'ibi by'ubujura no gukoresha ibiyobyabwenge. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu kagari ka Gahima mu murenge wa Kibungo mu karere ka Ngoma.